Barada vibes. Vibes ni iki? Vibes ni ibitekerezo ni energy ni iki? Uzarebe hari ukuntu uhura n'umuntu ukumva umuntu ntimuziranye n'ubwa mbere muhuye ariko mugahita muhuza mugatangira mukaganira mugaseka ukagira ngo musanzwe muziranye. Hakaba n'undi muhura ntibihure niyo mwamuziranye igihe kinini ariko energy zanyu ntizikururane ntizihuze, vibes zanyu ntizikururane. Vibes rero zishobora kuba ari negative cyangwa se positive, zishobora kuba ari vibes nziza cyangwa mbi. Vibes rero barada vibes nafasha ako kajambo nongeraho barada vibes nk'izina ryanjye, ni vibes zanjye zishobora kuba mbi cyangwa nziza bitewe n'ubyumva cyangwa se nuko waramutse. Rero izo vibes cyangwa se ibyo bitekerezo, izo energy nizo nzana hano, ariko akenshi mba nshaka ko ziba positive, ziba nziza, ntihagire uwo zikomeretsa. N'uwo zikomerekeje ujye wumva yuko ntari biryanjye, ntabwo aricyo nari ngamije, kuko sinkuzi, sinzi niba ari wowe uri mu byumva, nta nubwo ari wowe mvuga. Ni vibes tu. Hari akantu rero nabonye kabaza ngo happiness ni iki? Iyo utekereje happiness, apana haza happiness mujya mwumva hano ku mihanda, oya, ndavuga ibyishimo, kumva unezerewe, kumva unyuzwe, kumva umeze neza. Ubyumva gute wowe? Wumva ibyishimo byawe ari iki? Hari abantu babaho kavuga kanaka ntajya nshimisha, kanaka ntajya, no, niyo kanaka yateka ibuye rigashya agamije kugushimisha, muri wowe nta byishimo wifitemo, ntago byahura. Kugira ngo wishimire ubuzima, wishimire ibyo abandi bagukorera, nuko bikuvamo imbere. Iyo muri wowe nta birimo, ntago byahura. Kuko njyewe nka barada ninza kugushimisha, nzagushimisha nkora ibishoboka byose, ngerageze ngushimishe kuko nibyo numva gacoboye. Naza nizo vibes zanjye kugira ngo ngushimishe, kuko n'ubundi utishima, kuko muri wowe nta kirimo, nta byishimo birimo, ntibihure. Ugasanga umuntu ntajya nezerwa, ntajya yishimira ibyo kana kamukorera, kandi ntako abatageze. Kuko bajya bavuga ngo umuntu atanga icyo afite. Niba afite ibyishimo nkabikuzanira, wowe ntabyo ufite, nta nubwo uzashobora kubyakira. Ahangaha rero happiness mu buzima bwose ibikenewe. Urebe mu nguni zose z'ubuzima, ikintu bita ibyishimo biba bikenewe, kandi ibyo byishimo nkubwire ntibiva hanze, bikurimo. Noneho za vibes twavugaga, bya byishimo undi muntu azanye byahura n'ibyawe bikaba amahwi. Rero uyu munsi utekereze ngo muri jyewe ndishima, kwicara ukavuga ngo kanaka zanezeza. Ugasanga abagore cyangwa abakobwa yumva ko ngo kugira ngo abeho yishime anezerwe, hari umuhungu runaka bakundana cyangwa umugabo runaka wamushatse ugomba kumunezeza. Niyo yateka ibuye rigashya, mu gihe wowe nta byishimo, uwo munezero utakurimo, ntabwo bizahura. Azakora ikintu cyose uhora utera umugeri, akora ikintu cyose uhora upinga. Uyu munsi rero ishakemo ibyishimo, kandi ntabwo ibyishimo ari ibintu bya hatari. Hari ababibwira ko kugira ngo ugire ibyishimo ari amafaranga ya mirenge. No, niba waba ufite ibya mirenge, uri umumiliyarderi, uri umumiliyoneri, ibyo byishimo ntabwo bizahura. Dufate urugero rw'umuntu w'umukene udafite inkweto, uhora ugendesha ibirenge, imvura yagwa, izuba ryava akagendesha ibirenge, yaba afite igisebe ku kirenge akagendesha ibirenge. Uwo muntu ibyishimo bye bishobora kuba inkweto. Ibyishimo ku muntu uhorana inkweto cyangwa ufite inkweto ariko zishaje zacitse, ibyishimo bye bishobora kuba inkweto nshyashya. Ibyishimo nanone bishobora kuba inkweto nzindi nshyashya, ukagira imiguru ibiri. Wari ufite urukweto rumwe, yego ni ruzima, ntabwo rwacitse, ariko wifuza urwa kabiri, nabyo bishobora kuba ibindi byishimo. Noneho mutekereze wa muntu udafite noneho n'ibirenge, wacitse amaguru, ibyishimo bye bishobora kuzaba iki? Ko nawe yagira ibirenge akagenda nk'abandi. Niyo yagendesha ibirenge nta nkweto yambaye ariko afite ibirenge bitaracitse. Ibyishimo rero biratandukana kandi biterwa n'igihe urimo, kuko umuntu akoze mu kwifuza, mu gushaka byinshi, mu kongererwa, ariko ibyishimo biba bitandukanye bitewe n'aho uri, n'icyo ukora, n'icyo uri cyo, n'ibirimo bikubaho muri uyu minsi. Uyu munsi rero ntukajye utegereza ko ibyishimo bizava ahandi. Ibyishimo bigutangiriramo muri wowe. Ahubwo ni gute dupima ibyo byishimo? Ni gute ufata ibyishimo ukabishyira ku munzani ukavuga uti ndishimye?
cyangwa se ukabishyira ku munzani ukavuga ngo sinishimye, ibyo byifuzo cyangwa se ibyo byishimo bipima umuti, ubipimira kuki? Akenshi dupimira ibyishimo ku byo tubura, ku byo tudafite, ku byo twifuza ngo tuvuge ngo turishimye. Ariko umuhanga yaravuze ngo ujye upimira ibyishimo byawe ku byo ufite, ku byo ubona, ku byo uha agaciro kurenza ku byo ugira uti, ku byo ubura. Kuko akenshi nta na rimwe umuntu azavuga ngo aranyuzwe. Akenshi tuba dufite ibyo twifuza, tuba dufite ibibura, ni byinshi cyane. Ariko iyo ufite ibintu byawe ukabibona, ukanabyishimira, ukabiha agaciro, nibwo uzatangira kwishima. Uyu munsi rero ufite iki? Sinkubajije ibyo udafite, kuko uzi ko umuntu umubaza ngo arabura iki akabona ibintu 100 200 atafite, ariko wamubaza ibyo afite akabibura kandi abifite nabyo. Ntukajye rero upima cyangwa se ucungira ushaka ibyishimo mu byo ubura ngo uvuge ngo urabura iki kugira ngo wishime, ahubwo ujye upima umezira ibyishimo byawe uhereye ku byo ufite. Soze nkubwira ngo hari byinshi ufite, nubwo bwose hari byinshi wifuza, hari byinshi ufite nubwo bwose hari byinshi wifuza. Uyu munsi rero niba ukeneye kwishima, niba ukeneye kumva umeze neza mu mutima, urara udahangayitse, reba byinshi ufite kuko nibyo byishimo byawe. Noneho ibyo byinshi ubura ubu biretse, kuko hari n'igihe ushobora no kuva kuri iyi si harigeze wishima disi, kandi hari ibintu byinshi cyane byatumaga wishima. Hari umuhanzi yigeze kuririmba indirimbo aravuga ngo akenshi ngo ubona agaciro k'umuntu ariko uwo muntu atakiriho, ukabona disi akamaro yari agufitiye, ukabona ibyiza yagukoreye, ariko ukabibona ari uko adahari. Kubera iki? Akenshi yahari nyine ugufata nk'ibisanzwe, umurenzi ngo ukajugunya, ukumva ko nyine ari ibisanzwe kuba hari. Uwo muhanzi agakomeza akavuga ngo ubona agaciro k'izuba iyo hatangiye gukonja cyane. Hari n'umugani uvuga ngo umenya agaciro k'ikibuno iyo harwayeho ikibyimba. Uyu munsi rero nsoza, wibuke yuko hari byinshi ufite, nubwo byose hari ibyo wifuza. Agaciro rero ibyo ufite, ishimira ibyo ufite, kuko burya baravuga ngo iyo wishimiye ibyo ufite uranongererwa. Kunyurwa ni ikintu gikomeye. Kunyurwa nibyo bizana ibyo byishimo. Fata urugero, hari umuntu ukorera ibintu byose nta kutagira ngo umushimishe, ariko ntago ajya yishima, ntajya anezerwa, ntajya ashima, ntibikubabaza bikakurusha, nawe ukagera kumva urucitse intege ukavuga ati kubundi nkorera iki? Tekereza rero niba uwo muntu ari wowe bakorera ibintu byose ariko ntushime. Iga kunyurwa, kuko nunyurwa uzishima, nunyurwa uzajya ubona ibintu ushime, ntabwo uzajya ubifata nk'aho ari ibintu bisanzwe biri aho byagakwiye kubaho. Hari indirimbo y'umuhanzi, ni indirimbo y'Imana, avuga ngo hari byinshi tubona tukabifata nk'ibisanzwe. Avuga ngo niba ngo kandi ngo bitari bikwiye kubaho. Iga kunyurwa kandi ujye usuzuma cyangwa se ujya uha agaciro ibyishimo byawe uhereye ku byo ufite kurenza ibyo ubura. Kuko niwita ku byo ubura cyane ntabwo uzishima, ntabwo uzabona urugendo, ntabwo uzabona ibyo bagukorera, ntabwo uzabona ibyo ufite, kuko uhora ukanuye ureba ngo ndabura.